tumwimbie Mungu. Pastor Ngana. Pastor aweze kutuongoza. Ntabwo nkwiye kujaniganyira ibibazo ukwesho zabamerewe haza nibuka yukwibona wowe imenya isukubingana ifite umutima w'urukundo kukwisi Hallelujah. Tunaendelea. Iyo vensi muri iyi minsi ifiteho ububasha cyane. Mana yanjye komeza uzumfashe. Tumeona wageni wengine ambao wamefika. Ndio maana nasimamisha kidogo tuwakaribishe. Amen. Hallelujah. Tumemwona ndugu hapa pastor. Acha inuke tumukaribishe. Na soliste bagendanye nawe nahaguruke. Amen. Amen. Wanani wanamufahamu pastor huyo? Kusema mtu ntabwo biza byoroha n'umukozi w'Imana. Amen. Ni mtumishi wa Mungu. Najua kuna kile ambacho tumeongea na yeye kama viongozi wa kanisa
karibu hapa, mtakuja kumuona hapa. Atakuja ako na mkutano mbaye mubabwiye mbere. Yeye ni pastor tena ni muimbaji. Muimbaji n'umuramyi mwiza cyane. Muzomwegera bigishe cyane. Mukunda kwiga? Noneho dufite umwarimu hari araza kutwigisha ijambo nawe azotwigishe kuramya. Nuko nitumara tuje mu ijuru. Amen. Reka dusubiremo gatoya tuvuge ngo Mana yanjye komeza uzumfashe. Karibu sana, karibu wa ndugu na Mungu awabariki. Reka askofu muheze kuboko hari mwakire. Nuko tugarukiraho mu kumwakira. Amba fide teburi musi kandange azanikorere imitwaro niwe data kandi niwe Mana azatunga buri munsi azagamira muri buri munsi azampa imbaraga ibyo ni isezerano yabaye buri munsi azampa imbaraga ibyo ni isezerano yabaye anayaza komeza udufasha ukaramira ndazicukira Sikabure kumbaraga zawe ukaburira amaboko yawe imbaraga bwawe igihuza cyawe imbaraga kugeza igihuza cyawe imbaraga we igihuza cyakuzana Mana yanjye komeza uzumfashe utabariye ndazicubwira sikabure kumbaraga mubikomeye biriho ukaburira amaboko yawe imbaraga
murakoze Imana bamugisha muteza haleluya sawa Wacha tushauti haleluya. zavugiyo neza iriho acuranga muri uyu mugoroba tugirirwe neza n'imbabazi kandi la fobera ria provaria graelelo
Neno alisema likakanda ni mwangu Uko umusirikare ushaje. kuliko kuwe askari ambaye ni mkongwe. Uwo umusirikare ukiri muto. Unaweza kuwa askari ambaye ni mdogo. Iyi myaka y'ubuto tuzoyibazwa. Hii miaka tutaulizwa. Niba tuzina tubyinira Imana dufite andi mahinda. Tukikuwa tunamchezea Mungu bila mambo mengine. Kubitaba. Iminota nje ndayijere neza. Dakika zangu ninazo.